tubahaye ikaze mwe mwese mwakomeje gukurikira BTN TV uko mubibona iyi ni anti-coronavirus campaign aho tubagezaho amakuru mashya yerekeye iki cyorezo cya COVID-19 kimaze kuzahaza isi muri rusange su Rwanda gusa ntago ari Afrika yonyine ahubwo n'isi muri rusange niyo mpamvu BTN TV yashyizeho campaign nk'iyi kugira ngo mubashe kumenya amakuru agezweho yerekeye iki cyorezo cya COVID-19 gikomeze kuzahaza isi yacu duhereye rero mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mu Rwanda kugeza izi saha kesi zihari n'abantu bagera kuri 60 nibo bafite iki cyorezo cya COVID-19 gikomeje kugariza isi ndetse muri abo ngabo 60 abagiyemo mbere cyangwa se abatangiye kwitabwaho mbere ubu ngubu bameze neza nta n'umurembye ndetse nta n'uwenda gupfa mu by'ukuri bameze neza ndetse muri iki cyumweru tugiye gutangira bashobora no kuba bagira gute basezererwa ku munsi w'ejo rero nibwo twakiriye itangazo ryavugaga yuko abarwayi 6 biyongere ariko kugeza kuri izi saha ubu ngubu none nta murwayi mushya wari wagaragara nta wari witaba imana wari wagaragara ari nabyo dukomeza no gushimira imana ndetse gukira byo urumva ko tubitegereje turi benshi cyane dukomeje rero muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda benshi bari kugenda bagirana inama yaba abastaho bagiye batandukanye yaba ministeri y'ubuzima yaba ministeri zose muri rusange inzego z'umutekano urabona ko mu by'ukuri ni ibintu buri wese arimo ararwana urugamba buri wese akavuga ati buriya twakorera hamwe ibintu bikagenda neza cyane mu ngamba rero zihari cyangwa se inama twagira abantu benshi bagiye batandukanye murabibona kuri iyo foto iraho ngaho uyu ni umwanya mwiza wo kwiyitaho ni ukuvuga ngo gerageza wowe ubwawe wiyiteho urabona ko abantu benshi bari kwirirwa mu rugo nta muntu mbese abantu bari kujya ku kazi ni abantu bake ni abanyamakuru ni abaganga ni abantu wenda batwara abantu nk'abo ngabo baba bagiye mu kazi rero abantu benshi cyane uri gusanga birirwa mu rugo uyu ni umwanya wo kwiyitaho ntagari ukuvuga ngo ngoreka nihebe ngo none se ko mbona ibintu byahagaze hoya n'umwanya wo kwiyitaho n'umwanya wo kongera kwitekerezaho ntago ibintu byacitse byayobye ngo wumve yuko ubuzima burangiye hoya ntago ariko bimeze ahubwo gerageza kurya indyo yuzuye nimba wamaze kuyibona iyiteho mu by'ukuri wikiheba kuko kwiheba biri mu bintu bishobora no gutuma utangira kumva urwaye umutwe kandi mu by'ukuri ntawe urwaye ugatangira kumva ufite umuriro kandi mu by'ukuri ariko utitayeho ahubwo ari uko wihebye ikindi kintu ushobora no kwiga ikintu gishya ushobora kwirirwa mu rugo ushobora kuba wasoma Korowani ushobora kuba wasoma Bibiliya ushobora kuba wakiga ibintu byinshi bitandukanye ushobora gusoma ibitabo ni ukuvuga ngo uyu mwanya dufite ntabwo ari umwanya wo gupfusha ubusa hoya nta mpamvu yo kuvuga ngo niriwe mu rugo nta kintu ufite cyo gukora hoya ahubwo ushobora kwirirwa mu rugo ukiga ikintu gishya ikindi shakisha amakuru yerekeye iki cyorezo ariko ahantu hizewe ni ukuvuga ngo hari ahantu henshi hagiye hari ibihuha bamwe baravuga ngo coronavirus ngo yishe umuntu hariya ngo ambulance turayibonye ngo ije gutwara abantu ngo barwaye coronavirus ariko mu by'ukuri ugasanga ari ibihuha rero kurikirana cyane cyane BTN TV muri ibi bihe bya coronavirus mu by'ukuri bashyizeho programme nyinshi zigiye zitandukanye harimo ni campaign kugira ngo mubashe kumenya amakuru meza ndetse yizewe ikindi kandi koresha uyu mwanya usabane n'abana usabane n'abantu mubana usabane mu by'ukuri na buri wese uri mu rugo abana bikumva ko kuba birirwanye na papa ni ikibazo gikomeye noneho ntago tuzi ko umunsi uri bwire ntago tuzi noneho nimba turi burebane na papa nimba turi bujye ku meza tugasangira hoya abana ntago bagomba kubangamirwa nuko ababyeyi bari mu rugo ahubwo bakwiriye kwishimira yuko bari kumwe n'ababyeyi abana mutinyuke muganirize ababyeyi banyu ndetse n'ababyeyi nyaboneka mukomeze muganirize abana banyu mubasobanurire bo nta nubwo bazi ibintu uko bimeze mwebwe mukomeze mugumane n'umuryango wanyu so nizere ko mwese mukomeje kugubwa neza ahantu hose muri mwirinda iki cyorezo cya COVID-19 mukaraba intoki ndetse
mwirinda ni ngendo zitateganyijwe cyangwa seza hato na hato kandi mu byukuri zitari ngombwa. Dukomeje rero dukomereje muri Afrika naho hagenda hahinduka ibintu ni ukuvuga ngo ubu noneho hari kesi nshya cyangwa se hari abarwayi bashya mu gihugu cya Cameroon naho ni muri Afrika nabo bamaze kugira abandi bantu bagera kuri 14 bashya bamaze kwandura iki cyorezo cya COVID-19 bituma umubare w'abantu barwaye iki cyorezo ugera ku 113. Urumva ko twebwe mu Rwanda ni abantu bagera kuri 60 hanyuma muri Cameroon bageze ku 113. Natwe tudafashe ingamba natwe tudashyize mu bikorwa ibyo leta itubwira dushobora kuba twagera kuri uwo mubare tukanarenga ariko si byo mbifuriza abanyarwanda abanyarwandakazi ahubwo twe twirinde ikintu cyatuma tuba mu bihugu bya mbere bifite iyi COVID-19 muri Afrika rero muri rusange bihagaze bite hari abantu benshi bagiye batandukanye bafite iki cyorezo hari abamaze kwitaba Imana kubera iki cyorezo gusa hari n'abamaze gukira nk'uko mubibona kuri iyo shusho iri kuri screen zanyu murabona ko abantu bamaze kwandura muri Afrika bagera ku 4,541 mu by'ukuri shobora kuvuga ngo ariko mbabona bashyiraho ingamba ariko mu by'ukuri ntago aba bantu ari benshi abantu 4,541 bafite iki cyorezo ntago uzi ngo bahuye na bangahe ntaguzi ngo ba ejo ushobora gusanga ari abandi 1,000 abandi 2,000 bagiye bahura nabo bakabanduza rero mwikomeza kubigira ibintu ngo muri Afrika ngo ho ntago bikomeye cyane ho yamurumva ko bikomeye ndetse muri abo ngabo harimo abagera kuri 135 bamaze kwitaba Imana kubera iki cyorezo nizere ko babandi bari bafite imyumvire yo kuvuga ngo iki cyorezo cyica abazungu gusa nta mwirabura cyica nizere ko ubu ngubu none icyo gihuha cyangwa se iyo myumvire yamaze kuba yahinduka yes nibyo rero murabona ko kuri Afrika naho nubwo harimo abamaze kwitaba Imana ariko abagera kuri 232 bamaze nabo kuba bakira gusa ntago byakuraho ko mu gihe batabashije kwicunga cyangwa se kwiyitaho cyangwa gushyira mu ngiro ingamba zagiye zishyirwaho badashobora kongera kurwara bashobora kongera kurwara twarabibonye mu Bushinwa abagera kuri 14% bari barakize barongeye barwariye COVID-19 niyo mpamvu rero tubabwira ngo nyaboneka mukomeze mwirinde ku isi hose rero byifashe bite ku isi hose imibare irahindagurika cyane ni ukuvuga ngo kare narindi hano imibare uko yari imeze ubu yamaze guhinduka kuko abamaze kwiyongeraho none bageze ku 14 172 urumva ko ni abantu benshi cyane kare bari abantu bagera ku 682 n'abantu 27 ariko murabona ko bamaze kugera ku 686,199 bamaze kwiyongera ndetse muri abo biyongere harimo n'ababandi bo muri Cameroon twababwiye na kesi nyinshi zitandukanye zo muri Afrika ndetse no ku isi muri rusange abamaze gupfa nabo biyongereye kuko kare tuvugana bari abantu bagera ku 31 n'abandi 191 ariko byahindutse ubu n'abantu bagera ku 32 na 277 urumva ko abantu bagera ku 186,000 biyongereye abantu bamaze gupfa bangana gutyo uzi ibintu byinshi bari kuzakora ariko kubera COVID-19 iba yaduhe kuyereka dukomeze dufate no mu mugongo abantu bose bari kububura babo kubera iki cyorezo cya COVID-19 dushyira mbese tugira ingamba twese dufata intego imwe yo kuvuga ngo twirinde ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma dukwirakwiza iki cyorezo cya COVID-19 abamaze gukira nabo bamaze kuba bakwiyongera kuko kare bari abantu bagera ku 143,840 ariko kuri ubu abagera ku 146,442 bamaze gukira urumva ko abagera ku 22,562 nabo bamaze kuba bakiyongera ku mubare w'abamaze gukira rero murumva ko akenshi ninzangera hano mujye mwumva ko mana yanjye nta kibi nakifuriza buri wese ahubwo niyo mpamvu mbababwira ngo nyabuneka niba wumvise ikimenyetso cya COVID-19 ibimenyetso twagiye tubivuga kenshi na n'ubu ndabisubiramo ibimenyetso bya COVID-19 harimo kumva ufite umuriro mwinshi umuriro ukabije hari igihe ushobora kugira umuriro kuko wiriwe wenda ahantu hari amatara kuko wiriwe ku muriro ariko niba utangiye kugira umuriro hakiyongeraho kugira inkorora ikabije
ukumva uri gukorora ntago wanyagiwe ntago wagiye ahantu wenda mu bukonje ngo nicyo uzize ukumva utangiye kugira inkorora ya hato na hato ndetse n'umunarino hakiyongeraho no kuba wumva unaniwe umubiri utameze neza nyabuneka ihutire guhamagara 1114 cyangwa se ukande akanyenyeri 1114 urwego bagende bakubaza ibibazo byinshi bigiye bitandukanye usubize babashe kumenya ngo se ubuzima bwawe koko bumeze neza. Yes, ibyo rero ni ibimenyetso bya COVID-19 ngira ngo mbabwire ngo mu ngamba zafashwe harimo kwirinda kugenda ingendo zitari ngombwa ugenda ushobora kuvanga ukavuga ngo reka ngo nkore sport ngende ngo wenda mve ku muhimange nkiremera oya ibyo nabyo ntago byemewe sport nimba ushaka gukora sport nimba ushaka kunanura umubiri yikorere mu rugo byine ube wasimbuka umugozi ni byinshi wakora bigatuma uhashya iki cyorezo cya COVID wirinda kuva mu rugo ikindi kandi irinde gusuhuzanya ako nizere ko nta muntu umwe ukigenda ngo asuhuze undi nizere ko nta muntu ukibona undi okay ushobora kuba ukumbuye umuntu ariko mbwiye gusha ntago naguhobera umupepere gutya kuko iki cyorezo kimeze nabi ntago wareba umuntu ngo uvuge ngo Fabiola afite coronavirus hoya kuko ntago ipimishwe ijisho niyo mpamvu rero tugomba gukomeza kwirinda tugakomeza gukaraba intoki n'amazi meza n'isabune kugira ngo duhashye iki cyorezo cyugarije isi muri rusange reka mbareke rero mukomeze mukurikire ibiganiro byiza ndetse na gahunda BTN TV yabateguriye nkomeza kubabwira ngo stay home guma mu rugo mbese mu byukuri kuguma mu rugo niyo nzira nziza kuko icyorezo ntago kigenda ahubwo nitwe tugenda ndabashimiye rero mwe mwese twabanye cimire muzungu waruri ku buhanga bw'ibyuma mbararikire gukomeza gukurikira byose BTN TV yabateguriye mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola.